alhamdulilahi wsalatu wasalamu ala habibi na mustaha muhammad salawatullahi wsalamu aleihi naa Umuno ashobora kubaho Maskini yari kuzabaha ya imyaka mirongo akabaha akabaho imyaka mirongo ine ibyaha umuntu ashobora kubaho yari kuzakora ibitangaza yari kuzawa umuhanga ariko twamubona tukamubona ikigoryi ryi kubera ibyaha نبي ابن قيم رحمة الله عليه يفزتي إن المعاصي تقصر العمر وتمحق بركته ولا بد مكولي بياها بقبان جيتك كاندي كان بكوتا كاريزا أم فإن البر كما يزيد في العمر مكو وكورانيزا kugandukira ukira imana byongera igihe cyo kubaho faalfujuru yaksuru lumur kuri iyo mpamvu n'ibyaha na bigabanya igihe cyo kubaho wakad ihtalafa annasu fi haha almoudir baza gutandukana nigute ibyaha bigabanya igihe cyo kubaho ese ni uko umuntu yari kubaho imyaka i akabaho imyaka 5 fa alat ta'ifa bamwe barigera bati nuqsani licumri maasi huwa thihabu baraka wa umrihi wa hamkiha alayhi wa hatha haq huwa baad tahiri maasi bamwe baza bagira bati kubaho igihe gito ikitwa kurimbuka ugapfa imburagihe ugapfa igihe kitageze ni ugutakaza imigisha mu gihe cyawe nibyo urakora ibintu abantu bakibona nk'ibitangaza ariko wamara gupfa ukajyana nabyo bakakwibagirwa kandi masike ntibaragute bitewe ni ubudahangarwa bwawe bakubonagamo igitangaza ariko wamara gupfa tu nagende turamukize vihaburi baraka uyu muntu atakaza umugisha mu gihe cye ku rundi ruhande iyo tuvuze gutakaza umugisha mu gihe cyawe dufite abamenyi bagiye babaho igihe gito dufite abasahababagiye babaho igihe gito ariko bakavugwa igihe kirekire umuntu agakora agakorwa kamwe nko kwandika agatabo gato k'impapuro ijana ako gatabo kakaba impamvu yuko avugwa ibinyejana n'ibinyejana kubera ubutumwa buto buto yanditse icyo rero ni cyo twita baraka ni twita umugisha Allah abasobanuro atara ahereza babagaraguwe bamugandukira ariho yagize ati fayin na rbera nkuko ibyiza kamayazidu feri umu nkuko ibyiza byongera igihe cyo kubaho fayifujuru ya solura ubwo rero n'ibyaha bigabanya igihe abandi bakagira bati bariyeni hakikatana ra si ukuvaho si uko umunyabyaha atakaza umugisha atakaza baraka mu gihe cye ahubwo n'igihe cye imyaka yagomba kubaho ku isi iragabanuka kamayani osorisite nk'uko umuntu ashobora kuba yaragenewe risiki fulani iyo risiki ye ikabanye ikagabanwa bitewe n'ibyaha yakoze bajyana na rwa subhanahu baraka ferisisi asibaba abasobanukatara nk'uko yafashe ashyiraho ko kugira ngo ubone baraka muri risiki hari ibyo ugomba gukora ugomba kujya gushakisha ugomba kugandukira imana ugomba gusingiza imana ibyo ni ibituma umuntu abona yongererwa muri risike wareba baraka ferura mure asibaba kuri iyo mpamvu no kugira ngo ubone umugisha mu gihe cyawe cyo kubaho nabwo hari ibyo ugomba gukora kandi ni nako ukubireka niko gutakaza cyagiye wakagombye kubaho niba ababara kugendeye kubaho imyaka mirongo itanu ukabaho imyaka mirongo itatu cyangwa se imyaka mirongo ine niba allah subhanahu wata'ala kugeneye kubaho imyaka ijana ukaba wabaho imyaka mirongo itanu dufate urugero haditi imana muhamadi a alayhi wa wasaam itubwira iti man arada uzakenera an yabsita llahu fi rizqihi ko allah subhanahu wataala yamwagurira muri risiki yiwe ushaka gukira agashaka no kurama kubaho igihe kirekire azabanire neza famiye ye azabanire neza abantu be abantu bawe famiye yawe papa na mama baso wanyu banyeko wanyu abajya bicara ubu amahirwe furani akansura ntawe mbonye umugisha furani imana imuntu umugisha nta muntu wo mu muryango ajya yirengagiza ibi biba impamvu yuko arasupa hano watara akugira umukire bikaye impamvu yuko arasupa hano watara aguhakurama ikinyuranyo cyabyo ni uko nabwo iyo uteye umugongo famiye yawe uriya yamenyese ko turi umuryango we uriya uriya ni ko adasobanuhu watara akugira umutindi waba umukire ukaba umukire w'ibigaragara ariko ku mutima wawe uba umutindi ugahora uhangayitse muri wowe kandi ni ko adasobanuhu watara akugabanyiriza igihe cyo kubaho abandi kuko baje batubwira bati ta ase iririma icyitwa ingaruka z'ibyaha twabonye ko abambere babona ko kugabanuka kw'igihe cyangwa se ikiswe gukenyuka no gupfa igihe kitageze ni ugutakaza baraka mu gihe cyawe abandi bati ra ahubwo ni ugukenyuka ni ukubaho ugapfa ku myaka utigeze ugenerwa uba imyaka myinshi ukagenerwa imyaka mike ukaba warwara sida wareba yavu bitewe n'ubusambanyi ugapfa igihe cya vuba vuba cyangwa se mu kimwe ukaba warwara indwara kanseri n'ibindi byose kubera icyaha wakoze bikaba impamvu y'uko ukenyuka abandi bati la ahubwo ikibaho ni ugutakaza buzima bwiza kubera ko mubona umubona ari muzima ariko ku ntabwo bari muzima aba yarapfuye ari byo atubwira imamu ibnqayimu rahmatullahi aleihi wa li hadha jaala allah subhanahu alkafir mayitan ghairi hayi arose hano hatahari agiye atuzanira ingero zigiye zitandukanye ko abandi bahakanye tubabona ari bazima ariko mukuri ari abapfu imana aho yagize iti amuwa hatuno ra ni abapfu si bazima abona ibande niba bandi tubona twe tukabonamo ibitangaza kandi mukuri barapfuye kubera iki ibintu utagira murahamatulahi ariye atugaragariza ko mu ngaruka z'ibyaha harimo umuntu gutakaza igihe kiri kubaho kubera ko manazara ribara inda bitambi mukuri ibyago byose mubona duhura nabyo ibigeragezo duhura nabyo mu mibiri yacu ngaho umuntu arwaye isukari ngaho umuntu arwaye kansa ngaho umuntu arwaye umutima ngaho umuntu manazara ibara irirabi dembe ntacyo mubona mu cyago uretse ko cyatewe cyazanywe n'icyaha cyatewe n'icyaha wararufi aha irirabi itawuba kandi ntacyakuraho ubwo burwayi ntacyakuraho ayo makubu ufite ntacyakuraho ibigeragezo byose ufite irirabi itawuba uretse kwicuza umuntu ashobora kurwara kanseri guhozaho azaferura no guhora ririra arura nite kuri ubwo burwayi bwa kanseri arwaye ahubwo we akita ku cyaha n'ibyaha yakoreshereje hejuru y'iteka zose hano akaririra imana kanseri igakira umuntu ashobora kurwara isukari cyangwa se akarwara umutima niyite kuba arwaye umutima ahubwo ikimuremerera akaremererwa n'ibyaha yakoze akabyereka imana akarira imana akarira imana akarira imana adasuba hano atara akamukiza atanakira usanga ari umurwa utandukanye n'abandi barwayi kubera iki Allah adasuba hano atara atubwira muri kora anagira ati mimahati ati bitewe n'ibyaha byawe avuga byinshi yakoreye abantu kubera ibyaha bitewe n'ibyaha byabo twabakoreye ibi n'ibi turani kongereka tubwire iti buri wese tumufatira ku cyanya buri wese tumuhanisha tumuhana bitewe n'icyo yakoze yani buri wese abo bantu aho muzagiye zitubanziriza twagiye tubarimbura bitewe n'ibyaha byabo nano aya nakunze kuvuga muri aya masomo ubu supana watara tubwira ati mwa musiba ntabibabaho mu makuba fabimakasabati ayidiko uretse ko ari mwe mu byitera ibabaho mu byago ibabaho mu makuba ubukene umuhangayiko muri wowe iki ntabwo mvuga wamukeneye wamukeneye wumva muri wanezerewe na hari ubundi bukene hari ubundi burwayi hari ubundi hari ubundi hari kuko nkuko twagiye tubibona mu masomo hari urwara kugira ngo aruba amuzamure intera nibyo yari ku ntera nziza hari umuntu ugandukira imana imana ikunda ariko aruba aragira ngo amuzamure indi ntera akamuteza uburwayi kugira ngo azamuke nk'uko intumwa z'imana zagiye zirwara guard. hari n'urwara kugira ngo abarirwe ibyaha ntabwo ariko hari n'urwara kubera ku ko ari ibihano allah subahana wa tariya amuterereje hari ukena bitewe n'uko hari ibihano allah subahana wa tariya amuterereje hari umuhangayiko ku mutima wumva bitewe n'uko allah subahana wa tariya wabigutereje ibyo byose tugende tubireba allah subahana wa tariya atubwira ati asaba kumimusiyibafabi makasa batideyi dikuma yafandika ntayibabaho mu bigeragezo ntayibabaho mu byago ahubwo rimwe ni rimwe mu bwikururira nuko uko ahubwo twirengagiza byinshi wa yafandika turenzaho kuri benshi turenza turenzaho kuri benshi naho wundi buri wese tujye tumufatira ku cyaha yakoze ndahabona ko twarimbura benshi dusabwe iteka amasosho hano atarakoko yatuyobora kandi akaduha igihagararo kuri iyi dindiriye